Nongeye kuguha ikaze mu kiganiro urukuta. Uru ni urukuta rw'ibyamamare cyangwa se ni tableau d'affichage handi haba hariho amafoto y'ibyamamare atandukanye, hanyuma tugahitamo ifoto turi bukoreshe bitewe n'ingingo dufite uyu munsi. Reka nshimire Sam Kwizera, twari tumaze kuganira ku ngingo irebana n'imurikamideli hano mu Rwanda, aho bigaragara ko ryasubiye inyuma ugereranyije no mu myaka 7 ishize, kandi nanone twakiriye uwitwa Aimable Twahirwa. Twaganiriye kuri byinshi birebana n'ubushobozi umuntu yakagombye kuba afite kugira ngo abarizwe mu kanama nkemurampaka. Hanyuma rero topic indi tugiye kuganiraho kubanga bw'ibyuma bongere bayibereke, ni topic tugiye kwakiramo umupapa yitwa Mushyoma Joseph Bubu. Nubwo COVID-19 yahagaritse gahunda hafi ya zose za muzika muri EAP, bakomeje kwiyubaka mu bijyanye n'ubushobozi bwo gutegura ibitaramo. Niki kibyihishe inyuma? Nicyo kibazo turaza kumubaza, araza kugisobanurira byinshi bikomeye. Ariko nanone mbere yuko tumwakira, ndaka nkubwire CV cyangwa se bimwe mu biranga uyu mugabo kugira ngo tuze kumuganiriza umuzi neza niba ari ubwa mbere ugiye kuba umubona. Yitwa Mushyoma Joseph, yavutse mu 1976, avukira mu mujyi wa Kigali i Nyamirambo. Hanyuma uyu mugabo avuka mu muryango w'abana 10, niwe bucura, niko bigaragara muri CV nakuye ahantu ubwo ngubwo. Ibyo mvuga atari byo araza kubyeditinga aratubwira. Hanyuma rero yakuze akunda imyidagaduro ariko agakunda kubyina cyane, kandi akaba avuka mu muryango urimo abahanzi batandukanye. Mu 1997 yigaga mu mashuri yisumbuye nibwo yatangiye kubyina muri groupe, atangirira muri groupe yitwa Cool Family, akaba ari umwe mu bayishinze. Nyuma yaje kujya kuba muri Canada kwiga no gukorayo, abari hakomereza ubuzima. Yaje kugaruka mu Rwanda mu 2002, ari nabwo yasangaga Cool Family irimo gutegura show ya nyuma. Yaje yarahinduriye umurongo, atakiri umubyinnyi, ahubwo yaragiye mu bucuruzi butandukanye imyaka igera kuri 5. Hanyuma rero mu 2017, kubera gukunda gutarama no guhuza abantu, nibwo yatangije igitaramo cyitwa East African Party Season 1. Uwo nguwo niyo mugabo turi kumwe, yitwa Mushyoma Bubu Joseph. Ariko ngewe iyo turi kumwe mu biganiro tugirana, kubera iyo CV ye nkubwiye, mwita Papa Muzika. Papa Muzika, ngo haye ikaze mu kiganiro urukuta. Sawa, urakoze cyane. Umeze gute? Ni sawa, turashima. Nkunda kuntu uba witonze rwose, ibintu byawe byose bitegura witonze, kandi ubundi tuzi ko mu bintu byo gutegura show ni ukuyagara. Ugenda gake gake. Hanyuma kuri iyi CV ntoya yanyu hari icyo nibeshyemo cyangwa kitari cyo naba mvuze? Cyo wibeshyeho ni ko twatangiye East African Party muri 2008. 2008 ntabwo ari 2017. Ni 2007 niyo nari navuze. Ubwo nibeshyeho mwaka. Nibyo 2007. Na 7 ujya 2008. 2008 nibwo season 1 y'igitaramo cyitwa East African Party cyari gitangiye. Hanyuma uyu mugabo turi kumwe nakuye ko mwita Papa Muzika, numwe mu bagabo bashora amafaranga menshi, cyangwa se ibyo nakwita gatubutse ku muziki nyarwanda. Twabayeho turira twibaza ngo tuzabona abashoramari bahagije ryari ku muziki nyarwanda. Numwe mu bagabo bashinze kandi bayobowe icyitwa EAP, nakomeje kuvuga EAP mu magambo arambuye, ni East African Promoters. Hanyuma bakabategura ibitaramo ku rwego rw'igihugu ndetse no ku rwego mpuzamahanga, bategura ibitaramo bisanzwe ndetse n'ibitaramo ngarukamwaka. Mu bitaramo ngarukamwaka twavugamo icyo ngicyo cyitwa East African Party. Hanyuma EAP yobowe na Bubu bafatanyije n'abafatanyabikorwa babo, kandi baduteguriye ibitaramo tuzi nka Primus Guma Guma, Superstar, byabayeho byose. Si ibyo byonyine, twagiye tubona ibitaramo byinshi bigiye bitandukanye, turaza kubigarukaho. Ku bya hafi wenda umuntu yavuga, twavuga nk'igitaramo cyitwa Iwacu Muzika Festival. Ni igitaramo cyiza cyazengurutse igihugu cyose, twakibonyemo abahanzi twari dutegereje kuri stage, barimo nka Nsengiyumva, barimo Marina. Icyo gihe ndabyibuka twari tubategereje kuri stage nini. Hanyuma ku mwaduko w'icyorezo cya COVID-19,
iyi Iwacu Muzika Festival yaje gutekereza uburyo noneho yayikora ariko bijyanye no kwirinda no kurwanya icyorezo cya COVID-19 ariko hafashwe umwanzuro w'uko ibi bitaramo bigomba kubera kuri televiziyo buri wa gatandatu. Hanyuma ibyo ngibyo byaje kurangira nanone mu rwego rwo gukomeza guha agaciro no guha akazi no kugoboka abahanzi mu bihe biturimo bikomeye cyane bya COVID-19 bateguye ikindi gitaramo cyitwa My Talent Live Concert. Ni igitaramo noneho hahawe amazina yandi twari dutegereje igihe kirekire nanone yongeye ahabwa agaciro aribwo kuri stage twabonye nk'umugabo witwa Betray ndabyibuka niyo stage ye ya mbere ikomeye, twabonye Aline Sano performance nziza cyane, twabonye uwitwa Peace Jovis, ibintu twahoraga tuvuga ati zira stage ni nini ariko zihoraho amazina amwe, dukeneye ibintu bitandukanye. Ibyo byose Bubu ni ibintu birebire, urumva ko nanjye kubirezima bintwaye umwanya muremure. Ndagira ngo nawe wirekure kuri ibyo byose mvuze. Okay, byose babivuzeho. Turi mu bitaramo dora dushakisha uko byagenda, nubwo twaba turi guca mu bihe bigoye tukareba ni iki gishoboka muri ibyo bihe. Ndabyibuka neza cyane ejo bundi umwaka ushize ahari turimo turasoza My Talent Live Concert. Muri raporo mwakoze mwatangaje ko mumaze gutanga amafaranga arenga hafi miliyoni 50 zingahe niba nibuka mu bihe turimo byo kwirinda icyorezo cya COVID-19 akazi ku bahanzi. Hanyuma mwebwe mukurahe ubushobozi? Twagiye dushaka abafatanyabikorwa, ntabwo twari kubishobora twenyine. Twagize abafatanyabikorwa muri ibyo bitaramo byose bagiye basapotinga bafasha industry kugira ngo ikomeze ibeho. Niho twavanye ubushobozi bwacu. Yego. Hanyuma mugendera kuki iyo mugiye kuvuga ati uyu muhanzi akwiye kurya kuri aya mafaranga? Ni igitutu cy'itangazamakuru ko byaragaragaye Bubu, rabiza abantu baravugaga ati Bubu ko iki uruha amafaranga amazina akomeye. Ejo bundi bavuga ati Peace Jovis ngwino urye ku mafaranga, Betray ngwino urye ku mafaranga. Amazina akomeye arahari mu gihugu, gukorana nayo suko ari amazina gusa, abafite n'ibikorwa byayo, ku buryo rero umuhanzi ufite ibikorwa bye umuha agaciro mu icyubahiro. Ntabwo ari ukugenda ku marangamutima cyangwa kuvuga ngo ni abahanzi bamwe. Navuga yuko ari ingufu zabo. Ni ingufu zabo. Dukora igice cya mbere, hanyuma dukoze igice cya kabiri cya My Talent, tuvuye muri Iwacu Muzika nibwo twaze tuti hari andi mazina y'abajene nabo basa nk'abari kuzamuka. Hari abamaze igihe batajya babona amastage, hari abatangiye kuzamuka. Tubigenze gute kugira ngo dukomeze dufashanye twese mu gukomeza gusigasira uruganda rwa muzika kugira ngo rwe guhungabana ngo rusenyuke. Nibwo rero hajemo n'andi mazina, dushaka andi mazina nayo ariko tubona nayo atari uko ari amazina gusa yo kuvuga ngo ni umuhanzi utarahawe stage kubera akarengane cyangwa kuko nabwo nawe afite ibyo yakoze. Nicyo twagenderagaho. Hanyuma ndagira ngo nihutishe ikiganiro duhite tugera ku nsanganyamatsiko yacu y'uyu munsi igira iti nubwo COVID-19 yahagaritse gahunda hafi ya zose za muzika muri EP bakomeje kwiyubaka mu bijyanye n'ubushobozi bwo gutegura ibitaramo. Ibi ngibi ndabivuga mbihereye kuki abantu ngira ngo munabyibuka mu cyumweru gishize habaye finali ya Miss Rwanda 2021 Ingabire Grace yarayegukanye. Comment zabaye nyinshi, ari comment ziri negative n'iziri positive, ariko abantu benshi ikintu kimwe bahurijeho baravuze ati stage yarayigaragaye muri Miss Rwanda iri ku rwego mpuzamahanga. Ira stage rero mwabonye y'uyu mugabo, niba abahanzi bari kuvuga ati twarakubiswe, covid imeze nabi, nta mafaranga, ntaki, ni ukuvuga n'ababahaye akazi bakagombye kuba bari muri ayo marira, ariko noneho biragaragara ko ubwo mwebwe muri gushora cyane kandi nta n'ibitaramo muri gutagetinga. Stage, kubaka stage nziza ntabwo nta kintu gishya twaguze, nta kintu gishya twashyizemo. Ni ibitekerezo twicaranye na team ya Miss Rwanda turaganira ko stage ya Miss Rwanda ntabwo ibigomba gusa n'ibitaramo, ntabwo ari ibikorwa bimwe, si ibikorwa bigomba kumera kimwe, ahubwo
kubera ubunararibonye nabo bafite twaricaye bavuga tuti duhindure, tureba mu bikoresho bihari, tureba mu bushobozi dufite, dukora design nshyashya nabo, tubijyaho impaka, turabiganira, turabireba, ariko dusanga ko ari ikintu gishoboka. Hanyuma niko kuyikora, ni ibikoresho dufite, ni ibikoresho biri mu gihugu, ni ubushobozi tumaranye igihe, ahubwo tugenda dukoresha mu buryo butandukanye. Birantunguye cyane kumva ko nta mafaranga yashowe kugira ngo iriya stage yongererwe ubushobozi, ko n'ubundi ibyayubatse byari bisanzwe bihari muri EAP. Umuntu yakwibaza noneho ni ukubera iki hatigeze abaho performance yo ku rwego rwo hejuru nk'iyabaye kuri Miss Rwanda? Kuri Miss Rwanda ni uko buriya igihe cyose kigira ikintu cyose kigira igihe cyacyo. Concert ukuntu ziba ziteye n'ukuntu ziba zubatse n'igihe tuzikoramo n'umwanya tuba dufite, hari igihe hazamo no gukora ikintu wihuta, ariko ndashimira nka organisation ya Miss Rwanda kuko yaduhaye umwanya, baduhaye umwanya wo gutegura, baduha umwanya wo gutekereza, baduha umwanya wo kubaka, niko nabyita. Buriya iyo ufite kubaka ikintu mu minsi 2 cyangwa ugifite mu kubaka mu cyumweru cyose biratandukana, kuko n'amakosa ugenda uyabona, harimo ibyo ukosora, harimo kujya kuri stage bakitorezaho, mugahindura amatara, mugahindura iki, hano ntihabona, hano harabona, kuko mufite umwanya. Ariko iyo mufite nk'igitaramo cyangwa usanga bakora ati kizaba kuwa 6, ariko wemerewe gukora no kuva kuwa 4 nijoro cyangwa kuwa 5, ukora ibyo ushoboye, ariko mu byifuzo dufite n'imikorere mishyashya mu bitaramo binini turifuza kujya dukora gusetinga umwanya munini kugira ngo dutangire duhindure isura y'ibitaramo byacu, kuko buriya no mu bitaramo mukunda kubona by'abanyamahanga hanze, nta gitaramo na kimwe wabona basetinze iminsi 2. Buri gihe setup ya concert zose nini iba ari iminsi 7, ariko hari ibitaramo byinshi muri byinshi twakoze, harimo n'ibyo twakoraga kuwa 5 kizaba kuwa 6, mukarara ijoro bukabakeraho mugakomeza, mwagira Imana concert ikabikarangira. Ariko iyo rero ubu ngubu tutashaka guhindura iyo mikorere biravunanye, kuko naho hantu akenshi ushaka gukorera haba harimo izindi gahunda, bakakubwira bati kuwa mbere harimo gahunda, kuwa kabiri harimo gahunda, muzaze kuwa 5. Usanga rero nizo mbogamizi, ariko turimo turagereza kureba noneho Covid imaze kurangira, wenda nibivuye mu nzira tugize ayo mahirwe, uburyo twatangira gutegura ibintu bifite standard noneho zo hejuru. Birumvikana cyane nk'uko bisobanura, ikibazo ni igihe cy'ahantu ibitaramo bibera, usanga baguye igihe gitoya, hanyuma ugereranyije n'ibyo ugomba gukora ugasanga iminsi iragushiranye. Hanyuma nk'uko East African Party yubakitse kuva yabaho, imaze kubaho edition 13, bivuga ko n'imyaka 13 imaze. Muri uyu mwaka nibwo tutabonye umuhanzi uturutse hanze, kubera ko igitaramo cyabaye uyu mwaka muri East African Party ni igitaramo cyari kiswe Dutarame, ni igitaramo cyari kirimo Masamba Intore, kirimo Cecile Kayirebwa, kirimo Makanyaga Abdul ndetse na Cyusa Ibrahim. Ni igitaramo cyatambutse kuri televiziyo hano mu Rwanda, nta muhanzi wo hanze twabonye. Kubera ibihe turimo, kandi niba ubyibuka neza na 2019 ujya 2020 nabwo twe twakoreye n'ikindi muri Kigali Arena, nabwo nta muhanzi wo hanze uhari, kandi nacyo kigenda neza. Uretse Covid yazanye ihungabana gatoya, ikagabanya n'umuvuduko twari turiho, biri kugenda bihinduka, tugira umuziki mwiza n'abanyarwanda kandi bamaze gukunda ibintu byabo. Ntabwo ubona koko bagitegamiye kujya mu kintu kubera ko hajemo umunyamahanga. Ashobora kuza, dushobora kumuzana, nta kizabihagarika ibyo, ariko mbere byasaga bisa nkaho ari ihame kuba wakora igitaramo cyose kugira ngo haze abantu benshi hagomba umunyamahanga, ariko hari impinduka nini ziri kugenda ziba, abanyarwanda bakunda abahanzi babo, kandi nicyo twaharaniye imyaka yose. Nibyo koko, nibyo buri muntu wese aba yifuza, kuba abahanzi nyarwanda bashobora gusatisfeza cyangwa se guhaza isoko ry'umuziki nyarwanda tutitabaje abahanzi bo mu bindi bihugu. Hanyuma Bubu, mu bahanzi mwagiye mukorana mu bitaramo bitandukanye,
nibyo koko amafaranga barayafashe bamwe bubahirije gahunda ariko buriya ahari abantu hanuka n'uruntu hari benshi tuzi cyangwa se bamwe muri bo batigeze babasha kubahiriza gahunda. Muri bo wenda umuntu yavuga nk'umuhanzi witwa Green P. Green P ni umwe mu bantu bari bategerejwe kuri East African Party nibuka umwaka wayo. Abantu benshi cyane bari banavuze ati sinzi ahantu rwose Bubu yakuye igitekerezo cyo kumuha aya mahirwe. Ni ibintu byiza niba Bubu atangiye kwibuka abasore nka bariya akabaha akazi, ariko biza kurangira umusore abuze ku munsi w'igitaramo. Byarabaye ibyo ngibyo. Biba bimeze bite ibintu nk'ibyo babivuga iki ku bahanzi batagaragara mu bitaramo kandi baratumiwe baranishyuwe? Ikibazo cyabaye icyo gihe cya Green P ntabwo nawe cyabayeho no gusa kigeze no kuri Bruce Melody akimara zamuka. Kiriya gitaramo cya East African Party cy'ubunane ni igitaramo tuba twashyizemo ingufu abanyarwanda bakunda, abanyarwanda bubaha, abanyarwanda bashaka kwitabira, baba bavuye muri gahunda zabo zo mu rugo z'ubunane, abaraye mu nsengero, abaraye mu minsi mikuru itandukanye, bavuga bati ejo nimugoroba dufite igitaramo. Kubera ko tuba dufite abahanzi benshi bagera kuri nka 6 7 rimwe na rimwe, bisaba gahunda tutashyizemo amarangamutima ngo nuza nyuma bagomba kujya kuri stage saa 12 ukaza saa 2 ngo urabona stage. Bisaba gahunda kuko na wa mwanya wawe iyo udahari dushyiraho DJ agaplayinga kugeza igihe undi nawe ajya kuri gahunda ye. Icyabaye rero kuri Green P nta kindi, yarakererewe cyane, yarakererewe. Turanamuhamagara icyo gihe niba nibuka neza, abari babishinzwe guhamagara abahanzi baramuhamagara, ndi mu nzira ndimo ndaza, isaha iragera irarenga biratinda, aza ari too late nyine, amasaha yarangiye nta kuntu ajya kuri stage. Turamushimira nyine, turamubwira tuti watinze ntabwo wa performinga ubwo naho utaha. Arakoze Janvier Ruhongeka ku banga bw'ibyuma kuba amaze kudutumikira. Turacyari kumwe na Papa Muzika cyangwa se Bubu. Ni umwe mu bagabo bakeya bashora agatubutse mu muziki nyarwanda, ariko se ubundi Bubu ubona habura iki kugira ngo abantu bafate initiative nk'iyo ufatwa bati ngiye gushora $50 mu muziki? Icyambere ni business itandukanye n'izindi, itandukanye cyane kuko ni business iri kwiyubaka ku icyambere, kandi ikindi ugomba kuba ufite urwo rukundo. Ntabwo ari ahantu umuntu akubwira ngo zana amafaranga tujye gushoramo, ngo noneho ngo ejo kubaze ngo twavanye mangahe. Hari igihe muyashyiramo mugahomba, ariko ko rwa rukundo nyine ko ikintu uragikunda. Uzarebe n'umukinnyi akina umupira akavunika agashyiraho isima, bayikora agasubira mu kibuga akongera agakina umupira. Ni ukuvuga ngo ni ikintu uba ukunda, ni ikintu kiba kikurimo, nta bundi bushobozi, kuko simamya ko hari n'ibindi bintu byandaza amajoro nk'ay'ibitaramo. Hanyuma mu kanya twari tugarutse ku ngingo igira iti mu bantu batumiwe na EAP kuza mu bitaramo bikarangira baburiwe irengero cyangwa se bakagera amasaha yagiye. Twatanze urugero nk'urwa Green P, ariko nanone twavuze ko Bruce Melody nawe byamubayeho. Bruce Melody mu ndirimbo ye nshyashya cyane, indirimbo yitwa Bad, aho akatira abantu nabo bagiye bamukatira, ariko nanone agashimagiza abantu bagize akamaro muri kariyeri ye ya muzika. Harahagaruka akavuga ati muri abo bantu umugabo witwa Mushyoma Joseph nawe yubahwe. Uyu ni Iwacu Bruce Melody mu ndirimbo ye nshyashya yitwa Bad. Agace gatoya ubundi tukarebe tuze kubaza ikibazo gikomeye cyane mu papa turi kumwe. Mushyoma Joseph warakoze, wampaye akazi n'ubu uracyamenya. Mushyoma Joseph warakoze, wampaye akazi n'ubu uracyamenya. Mushyoma Joseph warakoze, wampaye akazi n'ubu uracyamenya. Mushyoma Joseph warakoze, wampaye akazi kandi n'ubu uracyamenya. Akazi ka mbere yaragahawe ntiyakitabira, ariko utundi yitabiriye byaje kugeraho naho twara $20 z'amafaranga y'u Rwanda. Hanyuma arabirekonesa, aravuga ati niba narigeze kudekona imbere ya Bubu, ni n'umwanya mwiza noneho wo kumushimira. Mu bahanzi benshi Bubu wafashije cyangwa wahaye amafaranga, hari undi muhanzi wari wakuririmba? Kuririmba nta nubwo ari ngombwa, ariko
nta nubwo ari ngombwa kubera buri wese agira uko yumva ibintu. Kuririmba si mpamya yuko ari byo bigaragaza ko umuntu mukorana neza, mubanye neza, tuganira n'abahanzi bose, tubana n'abahanzi bose mu bintu bitandukanye. Buri ni inzira ya Bruce Melody yumvishe wenda biciye mu bihangano kuko ari umuhanzi nawe muri ubwo buryo abikora gutyo, ni ikintu cyo kumushimira cyane nawe. Ariko benshi dukunda kuganira ku by'umuziki. Nibyo koko bati ni Bruce Melody ni umuhanzi yakoresheje ubuhanzi bwe abicishamo, ariko n'abandi bafata ayo mafaranga ni abahanzi. Basi se buretse mu ndirimbo hari ujya yegura telefone cyangwa akaza kuri office akavuga ati sho Mabubu warakoze waramenye n'ubu uracyamenye. Nakubwiye ntabwo ari ngombwa, it's a business. Tuba turi mu kazi n'umuhanzi bari mu kazi. Kuba yagushimira, hari nubwo nanjye mbashimira by the way. Nagiye dukora nk'igitaramo nkambwa ndakoze show nziza Ivan, thanks kabisa. Ukabamwongerera ko yamuhaye? No, ntabwo ikibazo cy'amafaranga. Kubona Melody ntabwo mpamya ko ikibazo cy'amafaranga. Ntabwo mpamya ko Melody ari ukubera amafaranga, kubera igihembo yatsindiye, kubera iki. Ni ibiganiro bikunda kubaho. Uza kakugisha inama mukagana. Mu buzima busanzwe ari no mu minsi isanzwe, atari n'umunsi w'igitaramo. Mukajyana ibiganiro. Ufite ibi ndashaka kujya hanze, baproje naya urabyumva ute, nawe ukamuko byumva, mukajyana ibiganiro. Ibyo rero bikunda kubaho mu bahanzi benshi. Ikindi kintu natekereza kuri aya magambo Bruce Melody yakuririmbyeho se byaba ari nka giti yaguhaga, kubera ko mu bintu nzi bimutera ipfunwe cyangwa se bivugwa n'abafana be, bababazwa no kubona ibitaramo byose bikomeye ahuriramo n'abahanzi nyarwanda. Kenshi baba batafite n'ikibuga kimeze neza kubera ko baba bamaze iminsi hanze nk'uko abivuga, ariko iyo baje mu Rwanda ugasanga baramuridinga. Nta na rimwe The Ben yari yahurira na Bruce Melody mu gitaramo ngo Bruce Melody abe umuhanzi mukuru. Na Meddy nta na rimwe Bruce Melody yari abe umuhanzi mukuru. Mu gitaramo giheruka igihe bahuriraga muri Arena Meddy na Bruce Melody, icyo gihe Bruce Melody yari ari hejuru cyane, abantu baravugaga atari hejuru cyane ku mahita, afite za kungora, afite bla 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 bla. Byaba byiza abaye umuhanzi mukuru, ariko n'ubundi biza kurangira uwitwa Meddy ari umuhanzi mukuru w'umunsi. Ntabwo mpamya ko icyambere ari giti. Byo mu buzima bwanjye ibyo ntabwo ndabigira, ntibizegera binabaho. Ayo marangamutima sinyagira. Nkorana n'umuntu kubera ko akazi gahari, ibyo agomba gukora abikore, nanjye ibyo tugomba kumwishyura niba tubifite tubimwishyure, niba tutabifite tuzakora n'ubutaha nuko dukora. Ntabwo tugira amarangamutima yo kuvuga ngo umuhanzi bizagenda bizaca mu yindi nzira. Nta nzira n'imwe byo bicamo mu myaka yose tumaze 13 mu muziki. Kuvuga ngo yahuye n'abahanzi nka Meddy cyangwa Ben cyangwa nde n'abandi bajya baza bo hanze, buriya igihe cyose ikintu cyose kigira igihe. Tubaye mu muziki igihe kinini, muri kwa kutagira amarangamutima ntabwo dutwarwa n'amarangamutima y'abafana. Tuzi ukuntu umuziki wacu uri kugenda, kuko abahanzi benshi twagiye dukorana batangira umuziki, nabo ngabo batangiye nabo twakoranye n'abandi. Ibyo rwose Bruce Melody yatangiye bakinga muri Guma Guma na Ben na show za Meddy, akora amayobera, yari umwana muto cyane icyo gihe Meddy. Na Ben icyo gihe amastage yabo ya mbere manini yagiye kubara ya EAP kenshi. Tuzi ukuntu umuziki wacu ukura. Noneho icyo gihe rero kuba bahura kuri stage umwe akabanza undi akaza nyuma, uba ufite uko wapanze show. Ushobora kugira amarangamutima bitewe n'abafana runaka, abafana buyu abafana buri, ariko twebwe suko dupanga show. Ntabwo tugendera ku marangamutima, tugendera uko tubona umuziki, uko tubona ukuri kugenda. Kuko n'icyo gihe cya Meddy atumirwa, ntiyatumiwe kuko yitwa Meddy, yatumiwe icyo gihe yari afite hit, yari afite umuziki. Na Ben aza muri East African Party, yari afite za Habib, yari hejuru cyane. Bivuga ngo buri gihe tureba ese biragenda gute, turakurikiza iki, biragenda gute na gute. N'ejo bundi Ben agaruka, nabwo yari afite izi ndirimbo yakoreye muri Kenya, muri Nigeria gutyo, yari afite nabwo umuziki mwiza.
kuvuga ngo rero tugenda tureba na melody nawe afite igihe cye nawe akavuga ati okay nanjye nzafatisha ni leading mbe umukuru wa show niko nabyita byose nabyo tugenda tureba nyine. Nibyo koko mugenda mureba ariko technicoma cyangwa se uburyo muhitamo bikurikije na technique zo kugira ngo mutange satisfaction ku gitaramo biracyarutisha Bruce Melody n'abari abatipe twavugaga. Twahita tugaruka ku ngingo Bruce Melody noneho yavuze ati ndarambiwe abantu bangereranya na The Ben bangereranya na Meddy. Ni nko kuvuga ati abantu bahura bamakazi bakankira hasi yabo igihe kirageze kugira ngo bamenye ko ninge uri hit. Uremeranya nawe? Ariko hari interview nabonye nta mazina yageze avuga ntabwo nzana abantu babanye Meddy na Ben. Interview narayumvisha nanjye ndayikurikira iyeye ku giti cye yivugiye bari kuvuga ibyo bintu mbona na interview yindi nawe avuga ko ati ngiye ntabwo nzi aho byavuye. Niyo mpamvu ntabyinjiramo niba bamwe bavuga ibi ngo yavuze aba nyir'ubwite akavuga ati nimumbwire aho nabavuze urumva rero ntabwo najya mu ubwo njyewe igipimo natanga ku badukurikiye niba igitaramo dufite gikomeye hano mu Rwanda umuntu ashobora gukora evaluation y'abahanzi ari East African Party ubwo munsi tuzabona Bruce Melody yaridinze The Ben akaridinga Meddy tuzavuga ko bya bintu byabaye. Okay kuba ridinga okay kwanza izo polemique za interviews yakoze avuga bamwe bavuga ngo yavuze aba nawe akavuga ntabwo yavuze abo ntabwo mbyinjiramo ko ntabwo nzi ibyo ari byo neza ko nawe yavuze ko atari byo n'abandi bavuga ko ari byo urumva ibyo ntiwamenye ibyo ari byo. Kuba yahurira nabo mu gitaramo akarimba ari uwa nyuma akarimba ari uwa mbere byose twe nta kintu bidutwaye kuko kugira ngo bijye kuba upanga igitaramo kigende muri ubwo buryo muba mwagendeye ku bintu byinshi. Urugero? Okay, urugero rutoya. Aka kanya uzanye Burna Boy ukazana n'undi muhanzi wacu hano ureba niveau zabo kariyeri experience ibikorwa bihari uwo munsi ureba ibintu byinshi. Aka kanya Bruce Melody afite umuziki mwiza arimo arakora cyane kuva muri covid yarakoze n'ubu arimo arakora ariko byaterwa n'igitaramo ukuntu giteguye. Ashobora kugihuramo n'umuhanzi ukomeye ku rwego rw'isi, ashobora kugihuramo n'umuhanzi ukomeye ku rwego rwa Afurika, ashobora kukiyobora nawe bitewe n'igitaramo ukuntu giteye hagati ni igitaramo kiri hano kimeze gutya na gutya nakiyobora. Ashobora kugihuramo n'abo ngabo uvuga bitewe n'ukuntu uvuga uti uyabanze hano kubera ko biragenda gutya uyarangize kubera ko biragenda gutya kandi ubona ko uko tugenda dukora line up buri gihe bigenda binezeza abafana. Ni ukuvuga ngo nawe rero igihe kirageze nakomeza akore ni umuhanzi mwiza afite imbaraga arimo arakora afite ingufu nyinshi nuko covid iri kuvangavanga ibintu ariko nimara nitugira imana tukayisohokamo amahoro why not yakora igitaramo yakora. Hanyuma wenda ku kibazo cya nyuma ngira ngo dusorezeho no kuvuga ati covid iracyakomeje nibyo koko dukomeza kwambara agapfukamunwa dukaraba intoki inshuro nyinshi zishoboka ndetse tunabutubahiriza amategeko yose duhabwa kugira ngo turusheho kurwanya kino cyorezo. Nubwo turi muri ibyo bihe miliyoni zirenga 50 na zingahe zarasohotse muri EAP zishyirwa mu bikorwa byo guhakaza abahanzi mu gihe cyo guhera ku mwaduko wa corona kugeza kano kanya. Ariko se mu gihe cyo kuva uyu munsi n'ibihe tugiyemo plan yanyu ku bahanzi muri EAP none ihagaze gute? Okay, reka mbanze nkusore ikintu kimwe. Izo miliyoni 50 na zingahe ntabwo zabaga muri EAP gusa. Twagize abafatanya bikorwa benshi. Twagize Minisiteri y'Umuco n'Urubyiruko. Dushimira cyane ko igitaramo cya Iwacu Muzika niyo yakidufashije kugira ngo kibeho. Icyo gihe ifatanyije n'Imbuto Foundation nabo nibo badufashije cyane na Beka kugira ngo kibeho. Tujya muri My Talent hajyamo Chita hajyamo na Forza betting nabo baradufasha kugira ngo tubashe kubishobora. Urumva ko buri gihe ntabwo twishoboza
ayo mafaranga ni menshi cyane ku buryo kuvuga ngo mu gitaramo ngo muri covid ufite budget ingana gutyo udafite abafatanyabikorwa benshi kandi babyumva byari kutugora cyane nta nubwo byari no gukunda by the way. Bivuga ngo no muri gahunda dufite muri uyu mwaka hari ibyo turi gutekereza bitewe n'icyerekezo turi kubona covid uko iri kugenda n'uko igihugu kiri kurwana nayo n'amabwiriza uko agenda ajyaho bagenda batubwira mwitware gutya ugenda ureba uti ko bimeze gutya dutegura iki. Hari ibyo turi gutegura ntabwo twavuze ngo 21 tuzicara gusa, hari ibindi bitekerezo bitewe n'icyerekezo turi kujyamo nabyo muzamenya mu minsi iri imbere bitewe nuko covid izabihagaze. Wenda bitewe n'ibitaramo bindi twabonye muri bino bihe bya covid-19 byagiye bibera kuri televiziyo imwe y'igihugu, abantu benshi bakavuga ati nibyo koko EAP iri gufasha abahanzi muri bino bihe bikomeye no gufasha abanyarwanda mu bihe byaguma mu rugo na zaguma mu karere, ariko noneho biracyari ikibazo kubera ko icyo gitaramo gica ahantu hamwe kandi itangazamakuru mu Rwanda rimaze kwaguka, hari ibitangazamakuru byinshi. Noneho muri EAP muteganyiriza iki kuba natwe mwaduha ku mafaranga? Icyo nabonye no gukunda amafaranga gusa n'amafaranga ariko burya ibintu byose ntabwo bikorwa n'amafaranga. Hari igihe ugira n'abafatanyabikorwa bakakubwira bati okay, twebwe mu bintu muri gutegura tuzasapotinga iki kintu kugira ngo gishoboke. Ariho nshimira icyo gitangazamakuru cyatubaye hafi yabaye ati dufite ibikoresho nimutegure dukorane hazemo gusapotinga abanzi muri icyo gihe ariko hazemo no kunezeza abanyarwanda muri rusange. Urumva ko aho ngaho ntabwo habayeho iby'amafaranga, habayeho ubwo bufatanye. Bivuga ngo rero mu byo duteganya nabyo ntabwo bizatubuza kubegera ngo tubasabe ubwo bufatanye. Amafaranga arahari, amafaranga adahari ariko nabwo ntibitubuza gukora. Hari igihe dushobora gukora amafaranga atanahari umanza akatwegera ati dukora iki kintu nta budget dufite, tukareba iburyo ibumoso tuti tugikore. Ntabwo buri gihe tugendera ku kintu kuko hajemo amafaranga gusa. Reka ngushimire cyane Mushyoma Joseph aka Bubu aka Papa Muzika, wakoze cyane kuduha umwanya wawe. Urakoze cyane kabisa. Reka twitegure ko mu soon as possible turabona igitaramo, kubera ko nakunze cyane kuntu Iwacu Muzika Festival na My Talent Live Concert kuntu byakurikiranye nta intervalle nini baye. Reka tuve mu bihe byo kwibuka ya jenoside yakorewe Abatutsi, hanyuma nyuma yaho turebe niba ari ikintu twadushonje duhishiwe nta kibazo.